umubyeyi twarabanye mu rugo ageze ku munota wa nyuma agiye gupfa mwakwihuse ibintu nk'ibyo bitari byiza ntigeze numva turakata turagenda tubaza amakuru byagenze gute bavuze ni bya bindi wumva wahita uvuga uti ubundi nishoye kuvuga ngo imyaka ibaye ingahe kansa yararenze bagiye muri za kimo birarangiye abaganga bavuze ati natahe agire gute ategereze nukuvuga ngo barakubwiye ngo ntacyo tutakoze kandi koko ntacyo batakoze dukurikije inkuru nawe arabyivugira ntacyo batakoze umuryango ntacyo utakoze ntaho batakandagiye nta bintu batamuhaye ariko biranga byanga bageze noneho ahakomeye havuze ngo imaze gukwira hose na uwatubwiraga atubwira ati ateye agahinda ku buryo ubu nta muntu wemera kumureba usibye abantu bakeya kuko aranuka cyane kunuka cyane no kuvuga ngo ahari umwenge hose havaga amashyira kandi kubera kutarya nimuhite mwumva ukuntu yarameze agize kuba skelette agize kuba arimo araviyo myanda yose agize ntako batagerageza kugira ngo abantu kuko abantu barinjiraga ku kanya bakagira gutya bikamubabaza so bari bati duhagarika abantu kumusura kiretse nawe agera hano arabyiyangira ati ntiyagire umuntu winjira so n'umugabo yakwinjira ni ngombwa ko yinjira akihangana ariko ni wa muntu uko nawe wagira gute so umugabo niwe agombaga kutabimwereka ariko abandi sorry bafunga akarira akavuga ati nsigaye nukira abantu kandi n'imfubyi itagira na idafite n'uwo basivuga ngo hasigaye uwo kwa habe so we yararyamye yumva kandi urumva yari umukozi w'Imana ukomeye avuga ati Mana so ibyo naciyemo ubuzima nabayemo nibwo ahitaga abonamo abana be ubu bagiye gutangira kwiruka mu miryango noneho bakarira so kubera ko yasengewe n'abantu benshi abava hehe yari yarabwiye umugabo ati rero nta muntu uzongera kugira gute kunsengera ibyo Imana itumvise nibirekeraho ibyo komeza umwe akazagahanura ha undi akazaga nukuvuga ngo Satani yaramugejeje ahantu habi winjira akabona ufashe Bibiliya yarakomerekaga nkaho muracyumva icyo kintu yaramaze kujya ahantu habi agasigara avuga ati Mana abana banjye udutonya bakatubuza no kwinjira kubera iyo odeur noneho agahwera kari banagiye kudusiga so giye bamfatiye mu muhanda nigira mu yindi gahunda babivuze kubera ubwabura karingira mitangata imodoka turagenda turahagera urumva umutwara ari ku kazi ntahari tuhasanganye n'abantu urumva ko baba bacecetse hari hacecetse uragira mu gikombe cy'igicucu warabyumvaga ko mwuko hari bamaze kubyakira kuko ukuntu yarangana kuko yatanga ubuhamya yaje muri Grace Room yari yambaye amanywa mu mwibuka yafunze ibitenge ari kimama kirekire cy'inzobe kinini so kumureba urabyumva naho ukuntu babameze maze kumva raporo byose numva twaje tubyumva ageze ku munota wanyuma nuvuga ngo bavuga ngo umwijima we yamaze guhinduka byararenze ngo sinzi ngo hasi ibintu birebire yumva ibintu bisohoka byaboreyemo ibintu birebire saba rero muri salo umuntu umurwaje nigenda umubwira uti ni Pastor Julienne turinjira nubwo yabanuka gute ahita arambwira ati ibya Pastor kandi urumva yahise ahamuka nabo Pastor toke aragenda ati ninde ni Pastor Julienne ayibuka ko kuva rwaye tutigeze tubonana baravuga ngo rero ntabwo bikunda ko yigenza ndavuga ntaragenda ariko umvise ibikabyo umudamu arandeba ngo agira gute nitwe tumurwaje twakubwiraga ko adashobora kugenda ndamubwira nisubirayo urasanga ashobora kugenda urumva uyu mubyeyi twarabanye mu rugo kera adafite ahantu haba so nari nzi story ye n'agahinda k'ubupfubyi kandi ndavuga nini karande yo gatsinda ubwo yashaka kumutwara ndamubwira ndi muri salon ntigenda umubwire ngo so nawe ubanza sinzi cyamubayeho yarandebye agira kwizera arambwira ati mubwire atambukaze genda urasanga imba yicaye ati none se ko nta oderi afite genda ze yarinjiye nawe arakingura aramubwira ngo aravuze ngo tambukuze undi aramureba Pastor akurikira nge neza arongera ashyiraho ikindi Pastor habe no kumuha kakabando araza neza gahoro of course ariko arizana bari inyuma ye basa n'abashaka ndababwira ni mukuraho intoki aragenda araza neza Pastor aricaraho
aricara arandeba, of course urumva ntiyarakivuga ibintu hano uramwumva yarameze kuko namaze kumenya ikirere yararimo no kwanga abakozi Imana kubera ibintu yaciyemo. Ako kanya nahise habe namwe uraho mimi ati nibi ngibi mfashe Bibiliya itarambwira terega wiruha narabyakiriye babona ndayakanuye ahagarara muri salo y'abandi babandi bose bamugaje barahagaze bumiwe ntago barambona na rimwe ntibaza umuntu uje niba insinga ziriho. Pastor ndahagarara muri salo y'abandi ndamubwira nti wakiriye iki mimi muri bwa bupfubyi bwawe ukuntu wabaye impfubyi uri muto ukaruha atangira kurira ni ubu warakiriye ko izi nshuke 2 years 3 4 afite utubebe natwo tugiye kugendera muri karande yawe ahitaragira ngo mbonye ko umutima ugarutse ndamubwira nti ndeba mu maso arandeba. Pastor ndamubwira nti ndarahiye. I love that. Kuko yaramaze gutakaza ibyiringiro burundu. So kugira ngo bigaruke birasaba ko yumva irindi jambo rihabanye nayo maze iminsi yumva. Ndamubwira nti ndahire ati Pastor numva aturahira iki babandi bataravuze ntabwo bazi ko banshuniyeho ko anashoboye kuvuga. Pastor ni so ashoboye no kuvuga n'ibindi biraje uko bongorera na hariya kumbe nibazi ko umwuka ari marama signals yego bati uravuze ni so ni yanavugaga ni yanagendaga. Ubu rero Kristo yahageze mba ndahagurutse Pastor mfata Bibiliya ndamubwira ni unzi nkorera Imana ati nindarahiye mimi nubona wowe upfuye. Ndamubwira ni iyi Bibiliya ndahita nyizinga iye kubona mbona yasura yazanye irakeye. Pastor nanjye kwikanga ndamubwira ntirazarura muzi iyo ni wowe uracyafite ibyiringiro. Ndimo ndabwira umuvuga butumwa uyu mugore bahamagara hiyo no kuvuga ubutumwa abatangiye kugira gutya and she started crying. Arongera aransubiza Pastor ijwi rye rirasohoka ati ukurahiye niko Imana ikubwiye. Is it good? Niko ivuze. Ndamubwira ni nutakira ni apanejo ubu aitarandeba aita akurura kana ke gato Pastor aragahobera. Urumva icyo ndimo ndakora ntabwo ndi busenge atabanje kugarura kwizera kuko Yesu yarababazaga ngo urabyizeye ko mbishobora. So iyo upfuye gusenga ntibikora. Mbonye hobereye akana mitambona ku buzima bwakiriye aze ndatomboka azenguruka babandi bamurwaje nabo baratangira and the ones who are umwuka werambwiye ngo birakoretse. Ndamubwira nti ntabwo narinje ubundi nifite gahunda. So ubu ngubu uramperekeje Pastor akasimama bashaka kuza kumufata ariko mukunda protocol mwegere. Pastor aratambuka turagenda tugera kuri portail arayifungurira turasohoka harimo akayira gato nangaga gucisha imodoka. Turagenda tugera ku modoka yatangiye kuvuga yatangiye guseka yanabyibagiwe ko atavaga mu buriri. Babandi bahagaze bari inyuma ibazi ikibaye barimo so bahita baravuga numva bansezeye bati ejo turajya kwa muganga. Pastor ejo turajya hehe? Barajya kureba Dr. Faisal kugira ngo barebe. Umva bose bashyushye n'umutware we yayisaza kandi n'umuntu haleluya ngo yari yaravuze ngo umunsi umugore wanjye Imana imunsubije niwo munsi nzagira nkavuga ko Yesu ari umwami. Pastor ndatashye reka nkwereke ko Satani buriya n'umupumbavu maza agenda ncurangira ati wavuze ko Bibiliya ubigire gute wabivuze abantu barenga bane babyo uba makuru bagiye kuyashyira hehe hose. Put down the Bible. Nkuriya w'umurambo wabonye urabona ari bukire none se ugiye kubika Bibiliya. Pastor ndibuka naho nari ngeze urusengero rw'abagatolika ruri Nyamirambo kuko nihatuye. Pastor Saint Andre ndaparika neza ku cyapa nkungiye muri taxi parika neza nyuma y'icyapa neza fata vora ndayirekura kiramo burya numva ari umubwire Satan egera hano nawe nkurahirire nubona dakize ejo haragera avuga ngo ejo haragera mu gitondo wa mudamu urwaye azindukiye kwa muganga ndaho ambwira ngo ntegura ikanzu y'umukara Pastor ngo ngiye gushyira numva telefone. Pastor barababajije ngo niki cyabaye uyu ni wa muntu Dr. ababaza ati
wa mwijima tutashoboraga no kubona ari ibintu byarangiye Can see. none ubu ngira ngo n'umwana wavutse baramaze imisha basanzemo hepatite B na C arabivuga nabyo ati none se na hepatite zagendeye rimwe ijoro rimwe rero mushobora kuvuga uwo muti yanyoye uraza gufasha benshi kuko uwo muti urakora ati ntabwo mbyanze hari abantu bazi kuvanga utwatsi agaha umuntu aho arimo arabwira n'umugabo utarakira ariko ako kanya aramubwira ati amakuru ngufitiye nuko atatwatsi twavanze kandi uwo n'umuntu hano arapakiye bien aramubwira n'akanwa ke ati ni wa mugabo twari twaranze kwemera aravuga ngo niwe wansuriye umugore ati rero nta kindi namukorera I cannot do anything icyo else. yakoze Listen, everybody let's go let's go, everyone. Salute him. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. mukanya barampamagara mpita ndayifata And I picked the call. narimo ndavuga mu ndimi I was speaking in nari muri tongues. rina azubra I na was koya speaking in tongues. lemita leboso kopaya elemini kozupa ndayifata I picked the call. ndamubwira ni talk to me ahita arambwira pastor numva n'umugabo pastor ariko nkumva inyuma ye harimo hallelujah ndavuga ni ntabwo yapfuye ndamubwira nisubiriramo nkumva inyuma y'amarira nkumva baravuga ngo hallelujah hallelujah ndavuga nivuga vuba ahita arambwira mu cyongereza cyiza you know what that Jesus is really alive arambwira ngo my wife is free of cancer ati abana banjye ntibagiye kuba imfubyi basaka akagambo ahita aravuga ngo Julienne your God will be my God uyu ni umuntu utazi bibiliya ntabwo azi ko hari aho byanditse mpita ndamubwira n'uwo ni Yesu turacyahumeka We are still alive. nimwumva ibinyoma Don't accept the devil's lies. uriya uwamanutse cyane The one who has gone down. mwitege nazamuka Wait for them when they come up. iyo umwanzi atinya aramanura cyane When the devil wants to press you down, mwanyumvise icyo you understand what I'm saying? kubera ko hari urubyaro Because there is a generation, rushyashya a new generation, wanze kwemera ko bitarimo birakora who have said no to the hari impossibilities. urubyaro ruri ku mavi There is a new generation on the knees. hari ibintu duhaze There are things we are tired of. hari ibintu duhaze There are things we are tired of. ababihaze intambara yacu si Our battle is not on the flesh. intambara yacu ni Our battle is on the knees. igihe cyose ivi rigiye hasi Every time when knees hit the isi floor, y'umwuka irabimenya hari nicaye hariya imana irambwira uyeho ibyari byarigize ibihanda kigali is now in the hands of God intsinzi ndayireba abana bacu turabakurayo yesu aravuze ngo intsinzi mwarebaga iba impamo mark my words iby'amaso atarabona iby'amatwi atarumva ibitaragera mu mutima w'umuntu ibyo uyu mujyi ugiye kubona twamaze kubikandagizamo ibirenge ntabwo dusenga baringa uyu mujyi ugiye gupfukamira kristo iri zina ryavuzwe ryitwa yesu this name Jesus, iri zina this name, ryari rimaze gufungurwa iryo zina n'icyaha imana irambwiye ngo rigaruye ubukana bwaryo aho iri zina rizavugwa whenever this name is going to be spoken, abakomeye bazavuga ngo yes aboroheje bagiye kuvuga ngo ni umwami bivuze turaha amavi agiye gupfukama azabatangaza kubera ko hari urubyaro rushyashya banze kwemera ko bitarimo birakora hari urubyaro ruri ku mavi hari ibintu duhaze hari ibintu duhaze ababihaze intambara yacu si intambara yacu ni igihe cyose ivi rigiye hasi isi y'umwuka irabimenya itorero ntiturapfa umubiri wa kristo ntiturapfa aziyubakira itorero Namarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora mwumva ibinyoma uriya uwamanutse cyane mwitege nazamuka iyo umwanzi atinya aramanura cyane nimumukinisha uwo mwami